WhatsApp ni rumwe mu mbuga zo kuganiraho zikunzwe cyane ku inosi ya Rurema. Dore ko bigaragara ko ikoreshwa n'abantu barenga biliyoni ebyiri ku inosi ya Rurema. Ni nako rero kubikunzwe idahwema kugenda yongeramo ibintu byinshi byafasha abayikoresha. Ariko usanga atari ko twese tuba tuzi gukoresha ibyo bintu byose cyangwa se tutazi ko binabaho. Niyo mpamvu mu ino video y'uno munsi twabazaniye ibintu 10 ushobora kuba utazi ko bikora kuri WhatsApp. Ariko mbere yuko ntangira ndagusaba kubanza ugakora subscribe ukanakanda kara kazogera ku ruhande kugira ngo ujye ubashe kubona video nshyashya uko tuyisohoye. Kandi ndagusaba ko wajya kuri channel yacu ukabasha kubona video nyinshi twakoze zagufasha. Ndabizi ko ziragushimisha n'uziba. Icya mbere, kuba wakoherereza abantu aho uherereye. Ubusanzwe WhatsApp ikwemerera kuba wakohereza amafoto, amavideo, amadokima n'ibindi byinshi ku bantu muvugana. Ariko rimwe na rimwe bijya biba ngombwa ko umuntu umumenyesha aho waba uherereye. Urugero wenda mu gihe mufitanye inama cyangwa se mufite gahunda y'ahantu muraza guhurira ariko akaba ataza aho uherereye. Niyo mpamvu hari uburyo wabasha gusangiza umuntu muri kuganira ahantu uherereye. Dore uko ibi ngibi bikorwa. Fungura WhatsApp yawe. Hitamo umuntu ugiye koherereza yirukaso yawe. Jya hahandi wandikira ubutumwa urabona akantu kari ku ruhande ka paper clip. Gakoreho. Nono uhitemo ahanditse location. Hitamo nanone ahanditse share live location maze uhitemo igihe bimara. Ushobora gusangiza abantu ino location yayo ku buryo bajya babona aho bashije kujya mu gihe cy'iminota 15 isaha imwe ndetse n'amasaha 8. Wahitamo rero ubwo wumva bukunogeye. Icya kabiri, kugabanya data WhatsApp ikoresha. Akenshi ari usanga tuba dufite megabyte nke mu telefone zacu tukaba twifuza ko WhatsApp itazikoresha zose. Ushobora guhitamo uburyo bwinshi WhatsApp itaje downloadinga amafoto, video, amaudio n'ibindi byinshi ndetse no guhamagara kuri WhatsApp ikagikoresha data nke yazishoboka. Dore uko ibi ngibi wabikora. Jya muri settings maze ujye ahanditse data and storage usage, uhitemo media auto download, uhitemo ahanditse switch to wifi only. Icya gatatu, guhisha ko wabonye ubutumwa. Hangana uburyo wakoresha kugira ngo umuntu najya kohereza ubutumwa ntajya abasha kubona ko wabusomye. Ni ukuvuga ko buri abo vibusa ubururu nta buzajya buza. Ariko anga ugomba kumenya ko mu gihe ubikoze nawe nta guzajya ubasha kubona niba umuntu yabashe gusoma ubutumwa bwawe. Ibi rero byagufasha muri cya gihe uri wa muntu udakunda gutasubiza ubutumwa mu mwanya bigatuma umuntu atabona ko wanze kumusubiza. Ibyo bakunze kwita kurya sin. Dore uko bikorwa. Jya muri settings ujye ahanditse account, uje kuri privacy maze ubihindurire ahanditse red receipts. Icya kane, guhindura wallpaper. WhatsApp igira wallpaper igaragara inyuma ya buri chat yose ijyanye n'abantu ariko ntago ariko utabihindura. Ushobora gushyiramo ifoto yawe cyangwa se ugashyiramo ibara runaka cyangwa se ugahitamo amafoto WhatsApp bayifitiye meza cyane. Dore uko ibi ngibi wabyemeza muri WhatsApp yawe. Jya muri settings uje ahanditse chats, ukore ahanditse chat wallpaper, uje choose wallpaper maze uhitemo muri library solid colors cyangwa se gallery no kuvuga muri telefone yawe. Hanga ushobora guhitamo muri library no kuvuga amafoto WhatsApp bayifitiye cyangwa se muri solid colors na amabara wabasha gushyiramo cyangwa se ugahitamo gallery no kujya muri phone yawe ugahitamo ifoto runaka. Icya gatanu, guhisha profile picture yawe. Ushobora kuba wenda wifuza ko ifoto yawe itagaragarira buri muntu wese. Urugero wenda mu gihe uri mu magrupe menshi utaza abayarimo cyangwa se mu gihe wumva udashaka ko buri muntu wese n'icyo gihe yajya kubona. Ibi rero wabihindura mu buryo bworoshye cyane. Ushobora guhitamo ko nta muntu n'umwe uzajya ubona no profile picture yawe cyangwa se ugahitamo ko buri wese azajya yibona cyangwa se ugahitamo ko abo ufite muri telefone yawe aribo bajya bayibona. Dore uko wabihindura. Jya muri settings n'ubundi ujye muri account maze uje muri privacy, uje kuri profile photo maze ubashe kubihindura. Urahitamo kimwe wumva kikunogeye. Icya gatandatu, gucamo umurongo ibyo wanditse kubigira bold cyangwa se kubibyibushya cyangwa se italic. Hari igihe rimwe na rimwe ujya wandika ibintu ugakenera ko wenda abantu babibona cyane cyangwa ushaka kumvikanisha ireme bifite. Ahanga niho wakenera gukoresha italic cyangwa se bold. Rimwe na rimwe ukanashaka gucamo umurongo. Dore uko wabikora. Nibikoresha iPhone cyangwa se Android byose ni kimwe. Ushobora guselecting ako gace ushaka kugira gutyo maze ugahita ukora ku tudomo dutatu tuzamuka hejuru ukabasha guhitamo bold, italic cyangwa se strike through kugira ngo ubashe gucamo umurongo. Ubundi buryo wabikoramo byoroshye, niba ushaka ko ijambo riza ribyibushye ari byo bita bold, ushobora gushyira utunyenyeri aho ijambo ritangiriye naho rirangiriye bita byikora uwo mwanya.
cyangwa se niba ushaka ko biza muri italic ushobora gushyira tumenyetso twa underscore aho ritangiriye naho rirangiriye cyangwa se kugira ngo rize riciye mu murongo ushobora gushyira tumenyetso bita tilde aho naryo ritangiriye naho rirangiriye icyakarindwi kugaragaza message nkaho utayisomye akenshi usanga dusoma message tukavuga ngo turaza kwisubiza mu gihe runaka ariko tukisanga twabyibagiwe hari uburyo wabikora mu gihe usomye message y'ingenzi ukifuza kuza kwisubiza nyuma bityo ugahitamo kuyigira unread ikagaragara nkaho itasomwe kugira ngo uze kwibuka kwisubiza dore uko ntwabikora niba ukoresha iPhone iyo message ikoreho maze isunike iburyo maze uhitemo mark as unread niba ukoresha rero Android kora kwiyo chat maze witinze urutoki harahita yifungura akantu hejuru uhitemo mark as unread no message zajya ubasha kuyibona nka itasomwe kandi wayisomye kugira ngo ubashe kwibuka kwigarukaho mu gihe wabishakaga icyamunani guhitamo ko message z'umuntu zigaragara hejuru y'izindi zose Rimwe na rimwe usanga twibagirwa gusubiza message zacu cyangwa se ugasanga hari abantu b'ingenzi wifuza ko message zabo zajya ziza mbere y'izindi zose. Hari ukuntu wabikora izi message zivuye kuno muntu zikaza mbere ya message utari wasoma n'izindi zose. Ushobora gushyiraho message kugeza ku z'abantu batatu. Dore uko ibingi wabikora. Niba ukoresha iPhone, jya mu iyo chat maze uyikoreho maze uyisunike ugana iburyo uhitemo pin chat. Ariko niba uri kuri Android Chat ikoze urutoki maze utinzeho kukantu kifungura hejuru uhita uhitamo pin at the top of the screen. Icyacyenda ukora backup ya chat zawe. Niba wifuza ko utabura ubutumwa waganiriye n'abantu niyo yaba ari imyaka myinshi ishize ushobora kubikora uhitamo ko ubutumwa uganira n'abantu bwajya buhita bujya kuri Google Drive mu gikoresha Android cyangwa se kuri iCloud niba ukoresha iPhone. Dore uko ubu buryo wabwemeza jya muri settings ujye kuri chats uhitemo backup chat uhitemo chat backup maze uhitemo backup now guhera ubu ngubu ibiganiro ugirana n'abandi bantu bizajya bibasha guhita bijya kuri zo Google Drive cyangwa se iCloud ariko niba ukunda guhinduranya telefone rimwe ukoresha Android ubundi ugakoresha iPhone nta buryo bworoshye wajya ubasha kubihuza ari bibiri icya cumi guhitamo notification kuri chat runaka Ushobora kuba ufite abantu benshi wifuza kujya uhita usubiza mu gihe ukibona ubutumwa bwabo cyangwa se baguhamagaye bityo ukaba wabikora ubasha guhindura uburyo telefone yawe isona cyangwa se ukumenyesha mu gihe haje indi message nshyashya byumvikana ko mu gihe bazajya bohereza ubutumwa uzajya uhita ubasha kumva telefone isona bitandukanye dore ukuntu wabikora nabyo fungura WhatsApp yawe maze winjire muri chat y'uwo muntu ushaka guhita ubyemezamo noneho hejuru ukore ku izina ry'uwo muntu uhitemo ahanditse custom notifications noneho ubashe kubihitamo turabashimiye mwese twabashije kubana muri video y'uno munsi ndakeka ibi bintu 10 nkubwiye byagufasha kora subscribe nonaha kugira ngo ntukabashe gucikwa na video nimwe nshyashya dusohoye kandi niba wakunze ino video uyihe like nurangiza ukore na share bagenzi bawe babashe kuba bayibona kandi tubwire hasi muri comment icyo utekereza ko imbwe tubabwiye kuno munsi cyangwa se niba hari ibindi wifuza ko twazababwira ubutaha wigira ikibazo bitubwire hasi muri comment tuzabasha kubikoraho